Twongeye kubasuhuza mwese bakunzi ba Shyaka TV kandi tubaha ikaze kuri Shyaka TV. Nk'uko musanzwe mubimenyereye, kuri Shyaka TV dusanzwe tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukana, amakuru y'ikoranabuhanga n'ubundi bushakashatsi butandukanye, amafilime ndetse n'izindi content zigenda zibanyura nk'amakomedi, ndetse muri iyi minsi turimo kwibanda cyane cyane ku ikoranabuhanga. Uyu munsi rero nakuzaniye uburyo bune ushobora gukoresha wifashisha kugira ngo ubashe kubona abantu bose bahamagara umukunzi wawe cyangwa se undi muntu uwo ari we wese, nta yindi application bigusabye kwinstalla muri telefone yawe. Ndetse kandi ubu ni uburyo bworoshye kubera ko ni code zonyine ukanda kuri telefone yawe. Hari uburyo bune, nkwarikiye gukurikira ino video kugera irangiye kugira ngo ubashe kubona amakuru y'ingenzi y'uburyo ushobora kuba wakoramo icyo gikorwa cyo kuba wareba abantu bahamagara umuntu runaka kandi mutari kumwe. Reka nongere mbibutse gukora subscribe, like, share and comment kugira ngo mujye mubasha kubona video zacu twauploadinga. Uburyo bwa mbere, nk'uko twabivuze, ujya muri telefone yawe hamwe usanzwe wandikira nimero ugiye guhamagara, ugakanda *21*, ugakurikizaho nimero z'umukunzi wawe cyangwa se iz'uwundi muntu ushaka kureba abamuhamagara. Urugero, *21*0780816953, ugakanda akadirishya. Numara gukanda yes, bazakwereka akamessage kanditse ngo "Call forwarding unconditional registration was successful", bisobanuye ko umuntu wese uzahamagara iyo nimero uzaba uri capable cyangwa se uzaba ufite ububasha bwo kuba wamubona. Umuntu wese uhamagaye umukobwa mukundana cyangwa se uwo ari we wese, ubasha kumubona kandi ukabasha no kuba wamwumviriza ibyo barimo kuvugana. Mu gihe ushatse gukuramo iyo system muri telefone yawe kugira ngo ntukomeze kujya wumviriza umukunzi wawe cyangwa undi muntu, wakanda #21#, ugakanda yes, noneho bagahita baguha akamessage kavuga gutya, bagahita baguha kano ka notification kavuga gati "Call forwarding unconditional service has been turned off", bisobanuye ko ya serivisi yo kujya ureba uhamagaye umukunzi wawe cyangwa se undi muntu uwo ari we wese yakuweho. Ubundi buryo bwa kabiri, wakanda *61*, nimero z'umukunzi wawe cyangwa se z'undi muntu ushaka kumviriza no kureba abamuhamagaye, ugakanda akadirishya, ubundi ugakanda yes nk'uhamagaye. Numara gukanda yes cyangwa wemeje, bazaguha akamessage kavuga ngo "Call forwarding when no reply registration was successfully", bisobanuye ngo umukobwa mukundana cyangwa se undi muntu wari ukeneye kumviriza, mu gihe yahamagawe ariko ntabashe kwitaba telefone, uzabibona ukoresheje ino code maze kukwereka. Mu gihe waba ukeneye gukuramo iyo system muri telefone, wakanda #61#, nabwo bazaguha akanotification kagaragaza ko iyo system yabaye disabled, bisobanuye ko yakuweho, utagifite ububasha bwo kuba wakumviriza umukobwa mukundana cyangwa undi uwo ari we wese ukeneye kumviriza. Uburyo bwa gatatu, urakanda *62*, nimero za telefone z'uwo ushaka kumviriza, urwego, ubundi ukande yes. Nabwo bazaguha akanotification kavuga ngo "Call forwarding when not reachable registration was successful", bisobanuye ngo mu gihe telefone yawe ijimije, uzaba uri capable yo kuba wabona calls zakorewe kuri ya nimero washyizeho ukeneye kujya wumviriza. Mu gihe ukeneye gukuramo iyo system cyangwa se kuyicancelinga, uzakanda #62#, ukande yes. Ubundi baguhe aka notification kagaragaza yuko iyo système uyikuyemo. Uburyo bwa nyuma, ari nabwo bwa kane, uzakanda *670* nimero z'uwo ushaka kumviriza, hanyuma ukande akadirishya, ubundi ukande yes. Bazaguha aka notification kagaragaza yuko mu gihe umukunzi wawe cyangwa undi muntu ukeneye kumviriza ari kuri telefone arimo kuyivugiraho iri busy, ariko akakira iyindi call, byose uzajya ubibona kuri telefone yawe. Kugira ngo nabyo ubikuremo, ukanda #670#, hanyuma bikavamo, bakaguha aka notification y'uko bivuyemo. Reka ngushimire wowe twabanye kugera ku musozo, mbashimira mwese abamaze gukora subscribe, mbibutsa gukora like, share na comment. Kandi niba ubona hari aho wagize ikibazo muri ino video, watwandikira muri comment tukaba twabasubiza. Murakoze, ciao ciao.